imyaka irindwi ishize hari byinshi bimaze gukorwa mu kunoza ireme ry'uburezi gusa turazi twe twa dufite urugendo rurerure rwo gukora kubera ko abakeneye kwiga bahora bakeneye kuvugurura byinshi kandi n'umubare wabo ugenda wiyongera. Ni muri urwo rwego rero nk'uko biteganywa n'Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, uyu munsi ngiye kubagezaho ibyagezweho na guverinoma mu kunoza ireme ry'uburezi mu byiciro byose. Iki kiganiro kiribanda cyane cyane nyine nk'uko mbivuze ku bijyanye n'ibyakozwe mu kunoza ireme ry'uburezi mu byiciro n'umusaruro byagiye bitanga, ndetse ndanavuga ku biri bimwe bikenewe gukomeza gukorwa. Nkaba ngira ngo rero ntangire nibutsa ko muri gahunda twese tuzi igihugu twita NST1, gahunda y'iterambere ryihuse, twiyemeje ko ubukungu bwacu bushingira ku bumenyi. Ibi kandi bijyanye n'icyerekezo cya 2050, aho twiyemeje ko uburezi mu mashuri mu Rwanda buzibanda ku kubaka ubushobozi bukenewe ku isoko ry'umurimo, ndetse bigatuma tunateza imbere ubukungu bushingiye ku nganda na serivisi mu gihugu cyacu. Hagamijwe kandi kugera ku ntego twese zo kugira uburezi bufite ireme, guverinoma y'u Rwanda yakomeje gushyira mu bikorwa ingamba zitandukanye kandi zigera ku byiciro byose by'uburezi, uhereye ku mashuri y'incuke kugeza ku mashuri yo ku rwego rwo hejuru. Bimwe mu by'ingenzi bikomeje kwibandwaho birimo guteza imbere kwigisha no gukoresha neza ibijyanye n'ikoranabuhanga mu nzego zose, muri siyanse zose, mu burezi. Harimo kandi guteza imbere amasomo y'imyuga, amasomo ya siyanse, amasomo y'indimi zinyuranye, mu kuzamura urwego rw'ubushaka no kuzamura urwego rw'ubushakashatsi, ndetse no kubaka ubushobozi bwo gukora mu rwego rw'uburezi kugira ngo bashobore kwigisha neza no kuyobora uburezi neza. Kwireme n'imiterere y'uburezi mu Rwanda, nk'uko tubizi twese, uburezi bw'amashuri mu Rwanda burimo ibyiciro bitandukanye kandi byose byuzuzanya. Hari amashuri y'incuke, hari amashuri abanza, hari za amashuri yisumbuye ndetse na za kaminuza. Muri kiganiro ndibanda ku byiciro bihera ku mashuri abanza, ariko ntabwo bivuze ko amashuri y'incuke tuyibagiwe, kuko nayo ni kimwe mu cyo guverinoma ishyiramo imbaraga. Gusa kwita ku mashuri y'incuke no kuyubaka no kuyaha abarimu byatangiye mu gihe cya vuba, ariko imbaraga zirimo gushyirwamo nyinshi cyane kugira ngo icyo cyiciro nacyo tugiteze imbere cyane. Guverinoma y'u Rwanda izakomeza guteza imbere uburezi mu mashuri y'incuke, kandi hari ibikorwa byinshi biri gushyirwa mu bikorwa mu kwihutisha iterambere ry'icyo cyiciro. Ku bijyanye n'amashuri abanza, guverinoma yakomeje kongera umubare wayo mu buryo bugaragara. Ibikorwa hagamije kugabanya ubucucike mu mashuri, ndetse n'ingendo abana bakoraga bajya kwiga, ariko tuvuga abana bajya kwiga, tuvugana n'abarimu bajya kubigisha, wasanga abarimu bakora urugendo runini cyane, cyangwa abanyeshuri, ndetse n'abanyeshuri cyangwa abantu basaba bagenda ibirometero birenze 15 kuva imuhira bajya ku mashuri. Muri urwo rwego rero, ibigo by'amashuri abanza byarubatswe umubare munini cyane, ku buryo mu mwaka wa 2014 twari dufite ibigo 1877, ubu tukaba dufite ibigo bigera ku 3932 kugeza mbese iki gihe uyu mwaka turangije 2023, kandi ibigo biracyubakwa. Ibiro bingana n'ubwiyongere bw'ibigo by'amashuri ku kigero cya 73%. Aha ariko ndavuga ibigo by'amashuri, ntabwo mvuga schools, ntabwo mvuga ibyumba by'amashuri, ibyumba by'amashuri byo byiyongeye ni byinshi cyane. Ntabwo mvuga classroom, ndavuga amashuri, ibigo by'amashuri. Ukwiyongera kw'ibigo by'amashuri abanza kwajyanye kandi kwaje guherekeje umubare wagiye wiyongera w'abana bakeneye kwiga. Twagomba kwakira amashuri abanza bikurikije ku buryo umubare w'abaturage bacu ugenda wiyongera. Abanyeshuri biga amashuri abanza bavuye kuri 2.2 million, ubu ni umubare twari dufite muri 2017. Ubu dufite abana biga amashuri abanza agera kuri 2,280,000 bari mu mashuri abanza. Murumva ko umubare munini cyane kandi wiyongereye mu gihe gitoya. Uyu mubare munini w'abanyeshuri mu mashuri abanza watumye guverinoma ikomeza kongera n'ibyumba by'amashuri. Twavuze ko twongeye ibigo, iyo tuvuze ibigo nyine ubwo ni ibigo bishyashya byiyongereye, ariko no ku bigo byari bisanzwe twongera umubare w'ibyumba by'amashuri
ndetse dusana ibyari bishaje. Uburo tukaba tugeze ku byumba by'amashuri bigera ku 49,561 mu gihugu hose. Ibi byatumye muri abanyeshuri bigira mu cyumba kimwe ugabanyuka, kubera ko mu mwaka wa 2017 twasanga dufite impuzandengo cyangwa se moyenne cyangwa se average y'abanyeshuri 80 mu ishuri rimwe, ubu tugeze ku banyeshuri 57 mu ishuri. Ariko intego yacu ni uko uwo mubare wagabanyuka nibura tukagira mu ishuri rimwe abana 45. Ubwo ni ukuvuga ko gahunda yo kubaka amashuri izakomeza, ntabwo ihagarara. Guverinoma y'u Rwanda kandi yakomeje no kongera ibikoresho by'ibanze bituma abanyeshuri bashobora kwiga neza. Ibyo rero harimo ibijyanye n'ituma ishuri bishuri, harimo kubaha intebe nziza zikwiye kugira ngo abana bicare batabyigana. Nubwo nzi ko tuzi twese ko muri iminsi cyose cy'intebe z'amashuri cyavutse kubera ko nyinshi zangiritse zigasanwa, ariko hajemo na gahunda yo gutanga ibindi bikoresho, harimo kongera ibitabo, kongera za computers, mudasobwa n'ibindi byose bituma ishuri abana bigiramo riba ishuri ryiza. Kandi ibyo ntibihagarara, nabyo bigenda bikomeza uko amashuri yongera n'uko ubushobozi bw'igihugu bugenda bwiyongera. Umubare w'ibitabo ugomba kugenda wiyongera, kuko twifuza ko ubundi intego ni uko twagera mu gihe tuvuga ko buri mwana muri buri somo yiharira igitabo wenyine. Uburo turacyafite umubare w'abagabana igitabo kimwe mu isomo, tukaba twifuza kugenda tubyongera cyane, nubwo bitakorwa umunsi umwe kuko bisaba kubitegura, bigasaba kubyandika, bigasaba no kubigura ndetse no kubikwirakwiza amashuri. Ariko intego ni uko twifuza ko twaba igihugu aho umwana umwe muri buri somo aba afite igitabo cye yihariye. Ku bijyanye n'amashuri kandi abanza, turavuga ku twamenyesha ku mubare w'abarimu bigisha amashuri abanza nawo ukomeje kugenda wongerwa nyine, uko twongeraga ibyumba by'amashuri twongeraga n'umubare w'abarimu. Uburo umubare w'abarimu wavuye ku 41,523 ubu ni umubare twari dufite mu mwaka wa 2017, ubu tugeze ku barimu b'amashuri abanza 67,539. Ni ukuvuga ko umubare w'abarimu wongeyeho 38%, birengaho gato 38%, kubera nyine uko twubatse ishuri turiho umwarimu, kandi n'amashuri yose n'abarimu bamwe bagenda bava mu kazi bagasimburwa. Ibi byatumye umubare w'abanyeshuri umwarimu yigisha nawo ugenda ugabanyuka, kuko iriya rasiyo yo kuvuga ngo umwarimu umwe ahagaze mu ishuri afite abanyeshuri bangahe, natwe dukeneye ko umubare ugabanyuka kugira ngo umwarimu yigisha abanyeshuri ashobora gukurikirana, cyane cyane amashuri abanza, aho umwarimu aba ari nk'umubyeyi agomba gukurikiranira hafi buri mwana kugira ngo abana bige neza. Ku bijyanye no kugeza amazi meza ku mashuri, ubwo ni ibijyanye na infrastructure n'ibikorwa remezo, twakomeje kugenda tugerageza gushyira amazi ku mashuri mu rwego rwo kongera isuku n'imibereho myiza y'abanyeshuri, ku buryo umubare w'amashuri abanza ufite amazi meza wavuye ku 1,000 umubare wa gato 1,300 mu mwaka wa 2017, ubu tugeze ku mashuri hafi 1,700 afite amazi meza, amashuri abanza yagezweho n'amazi. Uku kwiyongera kungana 51.7%. Intego dufite ni uko ubundi mu mashuri yose agomba kugezwamo amazi kugira ngo abana bari ku ishuri bashobore kugira uko bita ku isuku yabo ndetse n'imibereho myiza yabo. Ariko ubu harimo n'ibyo turi bijyanye no kubatekera n'ibyo bisaba amazi. Ku bijyanye n'amashanyarazi, kuva mu mwaka wa 2017 amashuri y'1,649 yagejejweho umuriro w'amashanyarazi. Ni ukuvuga ko ubwiyongere bwageze hafi kuri 42.5%, kuko mu mwaka wa 2017 amashuri afite amashanyarazi yari 2,288, ubu akaba ari 3,973. Kugeza amashanyarazi kuri amashuri byajyanye kandi no guha abanyeshuri za ordinateur, mudasobwa, computers zibafasha kwiga ikoranabuhanga ndetse n'itumanaho. Umubare wa mudasobwa zatanzwe muri aya mashuri wavuye ku warenga gato ku 34, ubu tugeze ku 342 irengaho gatoya, bakaba ubwiyongere burenga 45%. Kandi gutanga mudasobwa bizakomeza, nabyo ntabwo bihagarara, uko tugenda dutanga ibitabo nk'imfashanyigisho. Mudasobwa ni imfashanyigisho ituma abana bashobora gusoma cyane no gukora ubushakashatsi. Hagamijwe kandi gukomeza gufasha abanyeshuri gukoresha ibijyanye na mudasobwa
ndetse n'ubushakashatsi bakora no gusoma aha mvuga amashuri abanza cyane cyane ntabwo ari ubushakashatsi bwimbitse ariko no gutuma umwana ashobora kugira ibyo asoma yifashisha mu kuvugurura uko yiga agakenera igitabo agakenera mudasobwa ibyo bikomeza kugenda bitaho nkuko nari mbivuze ikindi tugerageza gukora nuko mudasobwa aho zigiye tugerageza kuziherekeza na internet cyakaba igikorwa nacyo icyo nacyo akaba igikorwa kigenda gikomeza kugenda dushyira internet mu mashuri uko tugenda dushyira mudasobwa muri urwego kandi abarimu mu mashuri abanza nabo ntibasigaye inyuma kuko umubare wa mudasobwa bahawe na wagiye wiyongera uko duha computers abanyeshuri tuzira n'abarimu kugira ngo nabo bazikoreshe mu kwigisha nk'imfashanyigisho ubu rero abarimu bamaze kubona mudasobwa bageze ku 16,517 ariko urumva ko umubare ukiri mutoya turakomeza kongera uko mudasobwa zibonetse tugenda tuzitanga mu barimu no mu banyeshuri mu rwego rwo gukomeza kwita ku mibereho myiza y'abanyeshuri guverinoma y'u Rwanda ikomeje kongera imbaraga muri gahunda yo kugaburira abana ku ishuri ubushize twarabiganiriye hano iyi gahunda ni gahunda dushyiramo imbaraga nyinshi cyane kuko icyemezo cya leta nuko buri mwana wese w'umunyarwanda wiga kuva mu mashuri y'incuke kugera muri kaminuza nibura arya ifunguro rya saa sita ku ishuri noneho abarara ku ishuri mu boarding schools bo bagafata nyine amafunguro yose ku ishuri ariko abiga bataha nko mu mashuri abanza cyangwa se biga bataha biga amashuri yisumbuye nibura nuko ifunguro rya saa sita banafata ku ishuri iyo ntego rero twayigezeho nubwo hakiri byinshi byo kugira ngo ikorwe neza ariko intego yagezweho gahunda yo kugaburira abana ku ishuri yagize uruhare rugaragara mu guteza imbere imirire y'abana bituma babasha gukurikirana neza amasomo yabo ndubwo hamya torofite ari abana ndetse n'abagarutse ku mashuri bari barayataye kubera iyo gahunda yo kugaburira abana ku ishuri nyakubahwa perezida wa sena nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite banyakubahwa abavisi perezida b'imitwe yombi banyakubahwa abasenateri banyakubahwa abadepite muri aka kandi ndagira ngo mbagezeho ibijyanye n'amashuri yisumbuye nabyo mu ncamake ku byakozwe muri iyi myaka ishize nababwira ko umubare w'ibigo by'amashuri yisumbuye nawo wiyongereye kuko uko twongeraga umubare w'amashuri abanza twanongeraga n'umubare w'amashuri yisumbuye ibigo by'amashuri yisumbuye rero byavuye ku 15,672 twari dufite mu mwaka w'2017 ugera ku bigo 19,077 ubu dufite ni ukuvuga ko haba ubwiyongere bwa 26% ku bwiyongere bw'ibigo by'amashuri yisumbuye by'umwihariko amashuri ya leta yazamutse kugira aho twavuga amashuri yose mu Rwanda yisumbuye harimo nayo tugenda dufasha abikora kugira ngo bayashyire bayubake mu Rwanda ariko ku bijyanye n'umwihariko by'umwihariko n'amashuri ya leta yazamutse kugera cya 58% kuko yavuye kuri 5,631 twari dufite muri 2017 ubu twari dufite 7,029 umubare w'abanyeshuri bari mu mashuri yisumbuye nawo wakomeje kwiyongera nyine uko abana biga amashuri abanza habugenda aboneka umubare munini wimukira nyine nawo mu mashuri yisumbuye birajyana ukaba wavuye kuri 5,531 birenga ho gato ugera ku 7,999 nibo abanyeshuri dufite mu mashuri yisumbuye bivuga ko uwo mubare wongeye hafi 37% kimwe no mu mashuri abanza guverinoma yakomeje kongera ibyumba byo mu mashuri yisumbuye bijyanye no mubare wagendaga wiyongera mu mashuri yisumbuye w'abanyeshuri biga mu mashuri yisumbuye umubare w'ibyo byumba wavuye ku 14,000 byirengaho gato ugera ku 26,695 nibyo bigo dufite uyu munsi by'amashuri niwo mubare dufite w'ibyumba by'amashuri yisumbuye ntabwo ari schools aho ni ibyumba ni classrooms bingana n'ubwiyongere bwa 47%. Ukwiyongera kw'ibi byumba kwagize uruhare mu kugabanya ubucucike nabwo ari buhari mu mashuri yisumbuye ku buryo kugeza ubu muri rusange ku mpuzandengo dufite abanyeshuri hagati ya 35,545 mu cyumba cy'ishuri ryisumbuye uwo ni umubare mwiza ubundi amwarimu yigisha ku buryo bushobotse hari byinshi byakozwe kandi mu guteza imbere ibikorwa remezo bifasha abanyeshuri kwiga neza guverinoma yakomeje kongera imbaraga mu bikorwa byo kugeza amashanyarazi ku mashuri yisumbuye nayo hari atari ayafite ndetse no kugezayo amazi kugeza ubu rero ibigo 17,718 bifite amashanyarazi iyi ntambwe reka bishimishije kuko
mu myaka irindwi ishize byari bwo gusa 940 byari bifite amashanyarazi. Uko kugeza amashanyarazi ku mashuri nabyo bidufasha gukomeza gukoresha ibikoresho binyuranye ari za laboratoire z'abanyeshuri ziba zikeneye amashanyarazi, zinakeneye amazi, ari gukoresha za computers tuba twahaye ibyo bigo ntabwo bikoresha atari amashanyarazi. Mu by'ukuri kugeza amashanyarazi ku mashuri ntabwo ari ugucana gusa, ahubwo harimo no gutuma ishuri ryisumbuye rikora ibyo rigomba gukora. Ibiro bizanamo n'amashuri yisumbuye ya tekinika yo anakenera amashanyarazi cyane ku kigero kirenze amashuri asanzwe mu general education, kuko amashanyarazi ari mu byo bakoresha bakora ibijyanye n'imyuga umunsi ku wundi. Ibituma abanyeshuri bashobora kwiga neza n'abarimo bakoroherwa mu gutanga amasomo. Ibigo byisumbuye bifite internet uyu munsi, by'amashuri yisumbuye bifite internet uyu munsi byikubiye inshuro zirenga ebyiri, kubera nyine ko n'amashanyarazi yagiye aboneka, ku buryo ubu dufite muri 2014 twari dufite ibigo bigera kuri 500 gusa byo bifite internet, ariko tugeze mu bigo 489 bifite internet uyu munsi mu mashuri yisumbuye. Mukomeza guteza imbere ikoreshwa rya computers mu mashuri bya mudasobwa mu mashuri, hatanjwe gahunda nyine yo gushyiraho ibyumba twita smart classrooms. Twese abanyarwanda tumaze kumenyera iyo gahunda irakomeje, ni gahunda idahagarara ahubwo izakomeza, kuko uko dushyiramo computer dushyiramo n'abazikoresha n'abazigisha, ndetse no kongera ibyo byumba kumara abanyeshuri yongeye, niko n'ibyo byumba bigomba kuba binini cyangwa se byinshi kugira ngo bishobore kubakira. Ku bijyanye n'imfashanyigisho mu mashuri yisumbuye hatanzwe ibitabo byifashishwa mu kwiga amasomo atandukanye, ibitabo nabyo bikomeje kongerwa umubare. Nk'uko twavugaga ikibazo duhora dukoraho ni ikibazo kijyanye na laboratwari, kijyanye n'ibitabo, kijyanye na computers ibyo na mudasobwa. Ibyo ni imfashanyigisho zihoraho tuzakomeza kugenda tugura, ukumara abanyeshuri yongeye tukazongera, kandi ibyo ni imfashanyigisho zisaza, ibitabo birasaza tukabisimbuza nk'uko n'izo mudasobwa zisaza tukazisimbuza. Guverinoma kandi yakomeje kongera umubare w'abarimu bigisha mu mashuri yisumbuye bijyanye n'umubare w'abanyeshuri, ku buryo wavuye ku 19,638 ubu tugeze ku barimu bigisha mu mashuri yisumbuye 28,140. By'umwihariko ndagira ngo kandi bamenyeshe ko mu mashuri yisumbuye tugiramo amashuri atanga inyigisho zihariye yagiye ashyirwamo imbaraga muri iyi minsi ishize. Muri ayo mashuri harimo amashuri y'inderabarezi twita TTCs tumaze kumenyera, ni amashuri yigisha abazaba barimo mu mashuri abanza, ndetse n'amashuri 16 mu gihugu ahabwa yitabwa ku buryo budasanzwe, kugira ngo abazavamo abarimu bazaba ari abantu babonye training, babonye inyigisho zikwiye. Amashuri tuyashyiraho imbaraga zidasanzwe, kuko na dushaka guteza imbere uburezi tugomba kubanza guteza kwigisha neza uzaba mwarimu mu gihe kiri imbere. Ayo mashuri yose 16 y'inderabarezi aba ari boarding school abanyeshuri biga bayabamo, kandi agahabwa ibikoresho byose bikwiye n'aho bitoreza, ndetse ni naho twashyizemo za gahunda zidasanzwe. Ndetse muri ayo mashuri ho ari ikibazo cy'ibitabo, ari ikibazo kibijyana n'ibikoresho byose tubikemura mbere y'abandi, kugira ngo abarimu bige neza bazavemo abarezi beza. Andi mashuri nayo y'inyigisho zihariye ni amashuri y'ubuforomo abo twita associate nursing, nayo twongeye kugarura muri iyi myaka ibiri ishize, kugira ngo abantu kubera guha amashuri yisumbuye bijye ubuforomo bashobora gukora mu bitaro byacu, ko twasanze bakenewe cyane kandi henshi. Ayandi ni amashuri bwihariye muri mudasobwa, ni ishuri dufite ryitwa Coding Academy rimaze kumenyerwa naryo riri mu karere ka Nyabihu. Hanyuma hakaba n'amashuri nyine tuzi tumenyereye yo muziki, nayo ndetse abaze bamaze kugenda batanga umusaruro mu gihugu, hanyuma n'amashuri yigisha ubugeni n'ubuhanzi. Hagamijwe gukomeza kwita ku mibereho myiza y'abanyeshuri bo mu mashuri yisumbuye, abanyeshuri bose bafatira ifunguro ku ishuri nk'uko nabivuze, kuko ni gahunda ikorwa mu mashuri yose y'igihugu. Mu rwego rwo kunganira amashuri muri iyi gahunda ndetse no mu bindi bikorwa by'ubuzima bw'amashuri, guverinoma yongera ingengo y'imari igenera amashuri. Harimo amafaranga afasha mu bikorwa bya buri munsi by'amashuri tubyita capitation grants tumaze kumenyera twese, agenewe hakaba n'amafaranga agenewe ifunguro ry'abanyeshuri azayongera kuri ayo ngayo, ndetse n'amafaranga yo kwishyura amazi n'amashanyarazi. Muri rusange ingengo y'imari yo gufasha mu bikorwa bya buri munsi by'amashuri abanza n'ayisumbuye yarongerewe. Ubu tukaba dusigaye dutanga amafaranga mbere yavuye kuri 14,000,000 mu mwaka, twari dufite iyo twatanze umwaka w'amashuri 2017-2018 agera ku bageze kuri 26,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Ayo nayo capitation grant afasha amashuri kwiga neza.
gukora neza n'amafaranga ajya mu buzima bw'ishuri umunsi kundi kugura amacaki kugura impapuro gufungura urugi rwacitse ibintu nk'ibyo ngibyo ingengo y'imari ya leta yo kugaburira abanyeshuri yo iza ari ukwayo mu mashuri abanza n'ayisumbuye nayo yariyongereye kuko muri 2017 yari miliyari 6 ubu tugeze kuri miliyari zisaga 90 buri mwaka kubera ko none ubu tugabura abana bose ku ishuri miliyari 90 zigenda buri mwaka muri gahunda yo kugabura abana ku ishuri uvuye amashuri anza kuzamura by'umwihariko kuva muri uyu mwaka w'amashuri ibiribwa bibikika birimo umuceri akawunga ibishyimbo amavuta n'isukari bigurwa ku rwego rw'akarere kandi leta niyo yishyura ikiguzi ni ukuvuga ko mbere nk'uko mwari mumenyere hari hari gahunda yuko buri kigo kihahiraga bigatera ikibazo cy'uko abanyeshuri bataryaga kimwe ndetse hakazaba n'imwe n'imwe no kudacunga neza ibyaguzwe kubera ko buri kigo cyarihaheraga ku isoko ryacyo utwashyize gahunda yo kugurira ibiribwa hamwe akarere kose kagahahira ikigo ibigo by'amashuri bikarimo noneho akarere kakabikwirakwiza kuri buri kigo ku buryo umuyobozi w'ishuri ubu ngubu atagihangayika ajya guhabwa umuyobozi w'ishuri we ashinzwe coordination y'ikigo n'abarimu ntasubiye gusubira kubara no guhaha bimutwara umwanya munini muri urwo rwego kandi n'amashanyarazi n'amazi niko yishyurwa nayo ntago abashuri akishyura amashanyarazi nabyo byishyurwa hamwe ku rwego rw'akarere icyo kandi hari amavugurwa menshi yagiye akorwa mu bijyanye n'imyigire mu mashuri abanza n'ayisumbuye amwe muri amavugurwa harimo kongera ibyo turabizi kongera nyumushahara barimo kugira ngo twongere imibereho yabo myiza bikaba byarakozwe kugira ngo n'urubyiruko rwitabira kwigisha imibereho yarwo igende iba myiza havuguruwe kandi inyigisho zitangwa mu mashuri kugira ngo zijyanishwe n'ubumenyi bukenewe ku isoko by'umwihariko ururimi rw'icyongereza arirwo rurimi muri iki gihe twifashisha mu kwiga no kwigisha andi masomo rwarushijeho kwitabwaho muri uru rwego abarimu basaga 132 baturutse muri Zimbabwe boherejwe mu Rwanda kwigisha muri amashuri navugaga yigisha abazaba abarimu muri TTCs kugira ngo bongere ubushobozi mu kwigisha icyongereza abiga mu nderabarezi kugira ngo abanyeshuri biga mu nderabarezi ubwo rurimi barumenye neza kuko nibwo bazigishamo barangije kwiga ibyo iyo gahunda y'abarimu twakuye muri Zimbabwe twakwirakwije muri za TTCs zose irakora neza ubu ngubu tubona irimo gutanga umusaruro guverinoma yanogeje kandi uburyo bw'imitangire y'amafaranga y'ishuri nabyo byarimaze gutera ikibazo aho buri buyobozi bw'ishuri bwishyiraga amafaranga uko bushaka bamwe bakanahenda ababyeyi bitakenewe ibiro bikaba byaratewe n'uko ibigo bimwe byasabaga by'amafaranga y'umurengera bimwe bakabyitira inama z'ababyeyi zitabaye kubera ko umuyobozi w'ishuri yagenda agashyiraho akurikije ibyo ashaka kwikorera ndetse rimwe na rimwe ntibijye mu ifunguro ry'abanyeshuri kandi muri guverinoma twemera ko contribution ababyeyi batanga ntabwo ari uguhemba abarimu ntabwo ari gukora ibindi niyo kugaburira abana ku ishuri ni contribution ni umusanzu mu gutunga abana ku ishuri ibindi bijyanye n'ishuri kuryubaka kuri sana guhemba mwarimu kuriha amashanyarazi bikorwa na leta hari rero ikibazo cy'uko abayobozi benshi b'amashuri bitwazaga ngo naciye ababyeyi amafaranga ngiye kubaka urupangu rw'ishuri ngiye gusana ishuri ngiye kubaka ikibuga cy'umupira ibyo twabikuyeho iyo mirimo ya infrastructure kubona guverinoma kugira ngo batagira ababyitwaza bagacunga amafaranga y'igihugu nabi nayo ababyeyi amafaranga mbisubiremo amafaranga ababyeyi batanga nayo gutunga abana ni umusanzu wo kongera ku ifunguro ry'abana barya ku ishuri kuko leta iba yatanze igice n'umubyeyi agatanga ikindi kugira ngo umwana arye ku ishuri ariko ibindi bijyanye no guhemba mwarimu kubaka byose bikorwa na guverinoma kandi ntabwo leta yisaba ababyeyi kubaka amashuri ngo babitangire amafaranga bibaye ko kuba mu muganda ari umuganda wari umuganda ariko nta mubyeyi utanga amafaranga yo kubaka amashuri n'umuyobozi w'ikigo waba uca amafaranga yo kubaka ishuri cyangwa kubaka sitade cyangwa kubaka ikibuga cy'umupira ntabwo byemewe tubivugire twongere tubisubiremo niyo mpamvu rero guhera mu ntangiro muri uko guhuriza hamwe amafaranga y'ishuri niyo mpamvu mu ntangiriro z'umwaka ubanza ushize 2022-2023 guverinoma yaringanije amafaranga y'ishuri mu bigo bya leta n'ibyigenga bifashwa na leta mu mashuri y'incuke umubyeyi yishyura gusa amafaranga 975 ku gihembwe byumvikana amashuri y'incuke n'abanza ni amafaranga 975 ku gihembwe iyo arenze ntabwo byemewe mu mashuri yisumbuye umusanzu w'ababyeyi
n'amafaranga 19,500 ku mwana wiga ataha. 19,500 ku gihembwe ku mwana wiga ataha. Urumva ko ni umwana ufata rya funguro rya saa sita gusa ku ishuri, hanyuma agataha iwabo mu rugo. Ku biga bo mu kigo bandi bafata amafunguro yose ku ishuri bakanararayo, umusanzu w'ababyeyi ni 85,000 ku gihembwe, niyo mafaranga yemejwe na guverinoma. Ntabwo yemewe kurenga, nubwo tujya twumva ko hari abo tuzaduhana babirengaho bakiherana ababyeyi bake bakabaca amafaranga menshi. Aya mafaranga kandi ntabwo yashyizweho bitunguranye, ni imibare ishingiye ku biryo, ku bitunga umwana ku ishuri bibaze neza, ndetse hafashwe n'ingero nyinshi ku buryo tuzi ko aya mafaranga yatunga abana igihembwe kikarangira aramutse atibwe cyangwa akoreshwe nabi. Aho bavuga ko ashobora kuba make ni uko yacunzwe nabi, ariko ubundi aya mafaranga atunga abana igihembwe kikarangira iyo yacunzwe neza kandi imibare yakozwe neza cyane dukurikije ratio z'abana n'imyaka bafite n'icyo bagomba gufungura. Guverinoma izakomeza gukurikirana n'ikigo mu bikorwa ry'amabwiriza kugira ngo akore neza, tunabuza abayarengaho. Igihe ibiciro bizajya bizamuka, guverinoma irongera igakora imibare mu rwego rwa Minisiteri y'Uburezi na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, uwo mubare ukongerwa iyo bibaye ngombwa. Guverinoma yakomeje kandi guteza imbere amashuri y'indyarabarezi kuko namaze kubivuga. Ayo mashuri rero ndetse yahawe n'andi yo twita ayo kwimenyereza w'umwuga, twita demonstration schools, ku bazaba barimu. Ibyo nabivuzeho, muri ayo mashuri hajyamo kandi abanyeshuri batsinze neza ibizami bya Leta kugira ngo abazaba barimu igihe kiri imbere babe ari abantu, nk'uko nabivuze, bize neza kandi bagiyemo ari abahanga bafite ubushobozi. Buri munyeshuri kandi kugira ngo tufashe abo bana baba bemeye kuzavamo abarezi bacu, twemeje birimo gushyira mu bikorwa bimaze imyaka irenga itatu byaremejwe na guverinoma, ku mwana wiga mu ishuri ry'inderabarezi yishyura gusa 50% by'amafaranga y'ishuri andi Leta ikayamutangira. Ibyo bishyirwa mu bikorwa abana biga mu nderabarezi mu mashuri ya TTCs, aya mafaranga nimvuze y'ishuri bo bariha igice, bariha hafi, bariha cya kabiri cyayo, andi 50% irabatangira kuko tuba twumva ko biyemeje kuzavamo abarezi b'igihugu. Umunyeshuri kandi uraje mu mashuri nderabarezi akigisha imyaka itatu, nayo ni gahunda Leta yafashe kandi mu gushyirwa mu bikorwa bigatanga umusaruro, ahabwa nawe buruse itishyurwa akajya kwiga muri kaminuza. Uyu munyeshuri kandi ahabwa n'amafaranga amufasha kwiga icyiciro cya kabiri cya kaminuza, bachelors, mu ishami ry'uburezi. Ni ukuvuga ngo gahunda Leta yafashe ni uko umwana wize mu nderabarezi ariha igice cy'amafaranga y'ishuri, kandi iyo yirangije akigisha imyaka itatu akajya muri kaminuza yigira ubusa, ahabwa ibintu bibiri. Icya mbere, yiga agihembwa umushahara we wose. Ubundi abandi bakozi bareta bagiye kwiga umushahara hari icyo tuwukataho, ariko abizinderabarezi yagiye kwiga tumuha umushahara we wose akomeza kuwuhembwa kugira ngo utunge umuryango igihe ari ku ishuri yagiye kwiga muri kaminuza. Icya kabiri, scholarship tumuha muri kaminuza we ntabwo tuyita loan, ntabwo ari deni azishyura, we tubimuhera ubusa mu gihe abiga amandi mashami atari uburezi bo barishyura, iyo barangije kwiga barishyura. Hanyuma yarangije kwiga rero asubira kwigisha, ubwo ariko ubwo gahunda imeze nuko nyine wigisha mu mashuri abanza, yarangije bachelor's degree agasubira kwigisha, ubwo abo mashuri abanza akajya mu cyiciro cy'amashuri yisumbuye akongera akaba ariho yigisha. Umunyeshuri kandi urangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu ishami ry'uburezi akigisha noneho imyaka itanu mu mashuri yisumbuye, waba yemewe none buruse itishyurwa kandi anahabwa amafaranga amutunga mu gihe yiga mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza nanone yiga uburezi. Ni ukuvuga ngo nanone iyo yigisha imyaka itanu, wa mwarimu ashobora kujya muri master's program nayo akongera akayiga Leta imwishyurira. Iyo gahunda irimo gutanga umusaruro, ubu ngubu abarenga 900 buri mwaka, buri kare dukuramo abajya muri iyo program, ku buryo abarenga 900 ubu ngubu bari muri iyo gahunda mu gihugu cyose kandi biratanga umusaruro. Nyakubahwa Perezida wa Sena, nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, banyakubahwa ba Vice Perezida w'Imitwe yombi, banyakubahwa ba Senateri, banyakubahwa ba Depite, muri umwanya ndagira ngo ngaruke gato ku mashuri, by'umwihariko ku mashuri ya tekinike, mvuge no ku bijyanye n'amashuri iyo twita ubumenyingiro. Dushingiye ku byagaragajwe n'ubushakashatsi twakoze dufatanyije na banki y'isi mu mwaka wa 2018, twashaka kumenya ikizateza imbere icy'ubukungu bwacu buzashingira mu gihe kiri imbere. Ni raporo wenda mwabonye twise Future Drivers of Growth in Rwanda. Twashaka kuvuga ngo ariko ubukungu bwacu mu gihe kiri imbere buzaba bushingiye kuki. Iyo raporo twakoze dufatanyije na banki y'isi dukora ubushakashatsi isesengura,
rirangira ryerekanye ko mu byukuri icyo twita human capital development ni uvuga guteza imbere ireme ry'umuntu nk'umuntu akigishwa neza agakurikiranwa ibyo bisobanuye ko ireme ry'uburezi by'umwihariko ari byo bizafasha u Rwanda muri iyi myaka iri imbere kugera ku kuri vision dufite ya 2050 ni muri urwo rwego u Rwanda rwibanda cyane cyane kuri gahunda yo kwigisha ibintu binyuranye harimo ibijyanye na science ibijyanye n'imyuga n'ibijyanye n'indimi cyane cyane urumi rw'icyongereza abana bigamo ndari no twigishamo ibiro bijyanye n'icyerekezo cy'igihugu cyo kugira abakozi bahagije kandi bashoboye bakeneye ku isoko ry'umurimo yaba ari abakorera leta cyangwa se abakorera urwego rw'abikora ku giti cyabo ibyo rero mujye n'amashuri y'imyuga harimo ibice bitatu binyuranye nagira ngo nongere nsobanure neza n'abatwumva hari amashuri y'imyuga y'icyiciro cy'amashuri yisumbuye ajya mu abana barangije kiriya cyiciro kibanze twita troncome abana bakimuka bakajya mu mwaka wa kane wa gatanu wa gatandatu bakiga mu cyo twita TSS ni technical secondary schools na amashuri y'imyuga yisumbuye ariko abana biga programu nyine yose y'amashuri yisumbuye ndetse bayirangiza bakajya muri kaminuza hanyuma nyuma yabyo abarangije baba bashobora kujya mu cyiciro cya kaminuza bakajya muri polytechnic cyangwa se n'ahandi babishaka ariko bafite inzira yo kuzamuka muri polytechnic mu gihe twita Rwanda polytechnic bakiga bakabona impamyabushobozi z'icyiciro cya mbere cya kaminuza ndetse n'icya kabiri icyariho mbere cyagiye kivugururwa muzi ko abana bashobora kujya muri IPRCs ari bo nyine baba bakomeje muri kaminuza babonaga gusima impamyabushobozi z'icyiciro cya mbere nta handi bakomereza ubu rero gahunda yatangiye twashyizeho ndumva nagiye kubaganiza ibyo bita BTEC ni ukuvuga ko Bachelor of Technology abana barangije muri TSS muri amashuri yisumbuye y'imyuga bashobora kujya muri kaminuza bagakomeza mu mwuga bahisemo bakiga imyaka ibaha icyiciro cya mbere cya kaminuza bashaka bakajya mu kazi abashatse bakomeza bakajya muri bakabona bachelor's degree ndetse hari n'icyo twise MTech bazajya bakora masters ku buryo iyo parcours y'umwana wize imyuga rwose iba isobanutse kandi n'uwayitabira kumva ko arimo gutanga umusanzu mu gihugu mu bice mu byiciro byose by'ubuzima bw'igihugu iyo ro ya BTEC yaratangiye mu mashami agera kuri arindwi abana barimo kuyiga babishatse barimo ndetse dufite gahunda yo kuyishyira amashami yose no muri IPRC zose z'igihugu mu kwezi kwa gatanu akaba azatangira indi intake irindi promotion abandi bazatangira mu wa gatanu mu gihugu hose ni gahunda yo dukomeje kugira ngo abanyeshuri b'imyuga bayitabire uko bagenda bazamura ubumenyi banabibonera impamyabushobozi ibyo rero ni gahunda nziza cyane ituma umuntu wize imyuga umwana abyemeje kujya muri TSS muri second technical secondary school ayirangiza akaba aziko afite ahazakomereza kandi hasobanutse hanamujyana ku isoko ry'umurimo ibi bikaba bituma tunibutsa ko muri gahunda muri assessment mu isesengura twakoze dusanga abana bize imyuga barangije amashuri yisumbuye y'imyuga ndetse na mbere uko bajya muri kaminuza ni nk'aho babona akazi mu gihe kitarenze amezi arindwi mu gihe abo muri general education bize ibindi bisanzwe hari igihe batinda kubona akazi nubwo na ko leta ikora gushoboye ngo imirimo iboneke ariko abize imyuga abona akazi vuba rwose mu mezi ari gusanga abana babonye icyo bashobora gukora mu buzima kibaha umushahara ibyo rero bikarwanya ubushomeri mu rubyiruko mu rwego rwo guteza imbere y'amashuri guverinoma y'u Rwanda yemeje ko buri murenge w'igihugu wakaba ugira ishuri ry'imyuga nibura rimwe ryo mu rwego rw'amashuri yisumbuye ibiro birimo gukorwaho kugeza ubu aya mashuri ya TSS twavuze yamaze kugezwa mu mirenge 392 naho mu mirenge 24 risigaye ayo mashuri arimo kubakwa ndetse n'ibikoresho bizifashishwa mu kwigisha byamaze kugurwa ubu biri Kigali bisigaye gukwirakwizwa mu ntara zinyuranye z'igihugu amashuri azigwamo guhera mu mwaka w'amashuri utaha 2024-2025 ni ukuvuga ngo igisigaye ni ugushyiramo ibyo bikoresho bya buraga biteganyijwe ko umubare w'amashuri umubare w'abagana aya mashuri uzagera ku ntego twihaye 60% by'abanyeshuri barangije icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye ubu tukaba tugeze kuri 43% w'abanyeshuri barangije icyiciro cy'amashuri rusange yisumbuye bajya muri high school 43% tugeze abajya amashuri y'imyuga mu mwaka w'amashuri wa 2022-2023
amashuri igwamo n'abanyeshuri 42,634 bavuye gusa ku 69 twari dufite mbere muri 2017 no kuvuga ko habaho ubwiyongerwa 28% mu kwitabira aya mashuri. Ibyo ariko binajyanye no kwa mashuri no yabaye attractive yabaye yakozwe neza aravugururwa ashyirwamo ibikoresho ku buryo umwana uyigamo abazi ko arimo kwiga ikintu gifite ireme. Muri gahunda yo kuzamura ireme ry'inyigisho mu mashuri ya tekiniki rero hashyizweho gahunda yo guhindura amashuri yisumbuye ya tekiniki tuyahindura amashuri y'icyitegererezo amenshi muri yo Beauty Centers of Excellence. Ni muri urwo rwego guverinoma yatangije umushinga wo kubaka byibura ishuri rimwe ry'icyitegererezo muri buri karere. Riba ari ishuri ryiza cyane ririmo ibintu byose abana biga bararamo abazabona muzabona amashuri meza cyane ndetse twatangiye mu ntaburengerazuba aho bimaze kugaragara ko hafi buri karere karifite ndetse ushanga ishuri rimwe rishobora kujyamo bari hejuru ya 500 kandi biga neza ari boarding school bafite ibikoresho byose by'ibanze bituma umwana avamo imyuga yize ayizi neza azi no kuyikora atari ukwiga imyuga mu magambo. Amashuri kandi azanashyirwamo ibikoresho bigezweho bifashisha mu myigire n'imyigishirize ya tekiniki kugeza ubu amashuri y'icyitegererezo ageze kuri 15 yagiye kubakwa. Hari kandi bimwe mu bikorwa guverinoma ikora kugira ngo abarangije amashuri ya tekinike imyuga babashe kubona akazi. Ibyo nabyo no kubahuza n'inganda n'ahandi hose bashobora gukora. Ibi kandi bimwe nanone no kuvugurura integranyigisho zigahuzwa n'ibikenewe ku isoko ry'umurimo n'ibyo navugaga kugira ngo umwana urangije aba yarize izo tekinike na tekinoloji atari mu magambo ahubwo mu bikorwa. Kugeza ubu mu mashuri ya TSS twavuze higishwa amashami atandukanye agera kuri 40 mu byiciro by'ubukungu bw'igihugu bigera ku 10. Amashami yaravuguruwe ajyanishwa n'ubumenyi bukenewe ku isoko ry'umurimo. Muri iki cyiciro cya TSS kandi havuguruwe integranyigisho ziratunganywa neza kugira ngo ireme ry'ubwo burezi butunganywe. Havuguruwe kandi integranyigisho zigera kuri 30 zo ku rwego rwa 5 mbere y'uko umwaka w'amashuri zizashyirwa mu mbere y'umwaka w'amashuri utaha 2024-2025 utangira. Hagamijwe guteza imbere ikoreshwa ry'ikoranabuhanga mu mashuri ya tekiniki hatanzwe ibikoresho by'ikoranabuhanga bitandukanye birimo za mudasobwa n'ibindi bikoresho byose abanyeshuri bakenera by'amamashini atuma ikoranabuhanga biga muri domaine zose zinyuranye rigerwaho. Guverinoma kandi imaze gushyiraho nanone za smart classroom muri ibyo bigo nazo zibafasha. Kandi muri gahunda yo gukwirakwiza internet mu mashuri ya TSS guverinoma imaze kugeza murandasi cyangwa se internet mu mashuri arenga 241 kuri 565 ubu dufite. Mu rwego rwo gukomeza guteza imbere imyigire igezweho ikoresha mudasobwa amashuri yashyiriweho uburyo bwo kubona integranyigisho ndetse n'imfashanyigisho zikoresha mudasobwa mu gihe cyihuse. Dukomeje kandi kwagura ibikoresho birimo buri muri college za Rwanda Polytechnic kugira ngo zishobore kwakira abanyeshuri benshi za mu byiciro bitandukanye nibyo navuze za BTech na MTech. Ikindi navuga mu gihe n'amashuri y'imyuga nuko ukuyemo icyo cyiciro gisanzwe cy'amashuri yisumbuye kinaherekeza abana muri kaminuza biga imyuga, hari n'ikindi gice gitoya twita VTC Vocational Training Centers. Cyo ni icyiciro abantu bigamo amezi makeya kuba bishaka niyo mpamvu twita ko ari vocational. Ibyo rero ni icyiciro akenshi kijyamo n'abantu bafite izindi mpamyabushobozi zaba iz'amashuri yisumbuye cyangwa iza kaminuza ku muntu ushaka kwiga umwuga muto mu gihe cyihuse. Aho turafite abantu barangije kaminuza badusaba kwiga gufunga amashanyarazi, kwiga ubwubatsi mu gihe gitoya cy'amezi 6 kugera ku 9 n'utundi tuntu cyangwa gukanika imodoka. Ibyo nibyo twita vocational training centers. Nazo guverinoma ifite gahunda yo guteza imbere ku buryo nibura mu gihe kiri imbere muri buri kagari twazageramo center nk'iyo aho umuntu avuga ati nubwo mfite icyiciro iki n'iki cyaba ari cy'amashuri y'isumbuye cyangwa cya kaminuza nshaka kwiga gusudira akabona habyigera. Icyo rero binyuranye na TSS aho TSS yo ni ishuri ry'amashuri yisumbuye rijyana muri kaminuza n'ahandi ni vocational ni umwuga ushaka kwiga igihe gitoya ukajya muri iyo center ukawiga wawumenya ukikomereza akazi kawe. Ubu rero dufite abantu benshi bize kaminuza umubare munini abize amategeko abize imibare abize ibintu binyuranye badusaba kujya muri izo vocational training center kiga nk'amezi 3 kugera ku 9
akigumwa igihe cyose akaba agiye kukora igihe gishakisha ibindi. Ibyo rero bigatuma nyine nk'uko twabiganiriye ubushize dukora niyo iyo confusion yatuma abantu bazaza kwiga TVET ari ishuri. TVET ntabwo ari ishuri, ni concept irimo izo vocational training centers onashobora kwiga gitoya cyangwa se TSS, aho onashobora kwiga secondaire isanzwe bakayirangiza bakajya muri kaminuza cyangwa bagakora akazi. Ibyo rero byatumaga abantu batumva neza icyo TVET bivuga ndetse ntibayitabira, ariko ubu byarasobanutse ku buryo ari ababyeyi ari abanyeshuri bumva neza icyo kwiga umwuga bivuze, kandi buri wese ku cyiciro ashaka n'icyo agamije kugeraho. Nyakubahwa Perezida wa Sena, nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, banyakubahwa Vice Perezida w'Imitwe yombi, banyakubahwa Abasenateur, banyakubahwa Abadepite, muri umwanda gira mbagezeho ibijyanye n'amashuri makuru na kaminuza muri makeya, nayo guverinoma y'u Rwanda yagiye cyo kugira ngo iyihe inshingano zivuguruye uko igihugu gitera imbere n'uko isi igenda itera imbere, niko na kaminuza zigomba kugenda zikurikira iterambere ry'isi. Kimwe rero no mu bindi byiciro by'amashuri maze kubagezaho, icyiciro cy'amashuri makuru nacyo cyakomeje gutezwa imbere. Kugeza ubu dufite amashuri makuru na kaminuza 35, harimo 31 yigenga, 8 ya Leta. Kaminuza y'u Rwanda ubwane ya Leta tuvuze nuko kaminuza y'u Rwanda yahuje icyahoze ari kaminuza 7 z'igihugu, zibamo kaminuza imwe twita kaminuza y'u Rwanda, hakabamo n'ishuri rikuru ry'ubumenyingiro, ikigo cyo kwigisha no guteza imbere amategeko, ishuri rikuru nyafurika ryigisha ibijyanye n'inganda zikora bishingiye ku binyabuzima. Ayo niyo twita amashuri ya Leta, ariko nuko yagiye ahuzwa, ariko nafite umubare munini cyane w'abanyeshuri n'abarimu. Muri abanyeshuri biga mu mashuri makuru na kaminuza ukomeje kwiyongera, kugeza muri aya mashuri higamo abarenga 1,600. Uyu mubare w'abarimu bigisha mu mashuri makuru na za kaminuza nawo wariyongereye, kuko wavuye ku 3,900 barengaho gatoya mu mwaka wa 2014, niwe twari dufite ubu tugeze ku barimu bagera ku 3,374 bigisha muri kaminuza. By'umwihariko umubare w'abarimu bafite impamyabushobozi y'ikirenga wavuye kuri 687, ubu ngubu dufite abarimu bafite impamyabushobozi y'ikirenga 1,105. Hagamijwe kandi gukomeza guteza imbere ireme ry'uburezi mu mashuri makuru na kaminuza, hashyizweho ibigo by'icyitegererezo. Muri kaminuza y'u Rwanda honyine hari ibigo by'icyitegererezo birenga 10. Hongerewe kandi imbaraga mu gukoresha ikoranabuhanga mu myigire no mu myigishirize mu mashuri makuru. Hatanzwe imoro za mudasobwa nyinshi mu gihe gishize, mwarabyumvise ko tuhagize gahunda yo gutanga mudasobwa mu bigo by'amashuri ya kaminuza, kandi tuzanakomeza tunubaka lab za computers muri kaminuza zose, kugira ngo kaminuza zose mu Rwanda ndavuga campus zose aho ziri, kugira ngo abanyeshuri bagire access ku bijyanye no kuba bashobora gukoresha ari internet na computers aho biga muri kaminuza. Muri uyu mwanya ndagira ngo mbageze mu byakozwe mu rwego rwo kuvugurura kaminuza y'u Rwanda, nkabangira ngo mbanze mbagaragarizemo mu mpamvu z'ingenzi zatumye guverinoma y'u Rwanda ifata umwanzuro wo kuvugurura kaminuza y'u Rwanda. Muri rusange ikigamijwe ni ukurushaho kuzamura ireme ry'uburezi buyitangirwamo no kunoza imiyoborere n'imicungire y'umutungo wa kaminuza y'u Rwanda. Nk'uko rero mubizi, mu mwaka wa 2013 habaye guhuza amashuri makuru nk'uko nemaze kubivuga 7 yari kaminuza 7, reka ariko tubyita ahurizwa muri kaminuza imwe y'u Rwanda ifitwe igizwe na koleje 6. Amwe mu mavugururwa yakozwe rero yibanze cyane cyane ku miterere y'iyi kaminuza ndetse no kuri porogaramu z'amasomo zitangirwamo, nk'uko ngiye kubagezaho mu ncamake. Mu rwego rwo kunoza imikorere ya koleje ndetse no korohereza abarimu n'abanyeshuri mu myigire n'imyigishirize, havugurwa imiterere za koleje zigizwe kaminuza y'u Rwanda. Muri izi mpinduka hateganyijwe ko kaminuza y'u Rwanda izaba igizwe na koleje 7 zihirya no hino mu gihugu. Hari koleje yigisha iby'ubugeni, indimi n'ubumenyi bw'imibereho y'abaturage, hakaba koleje yigisha iby'ubukungu, koleje yigisha iby'ubuvuzi n'ubumenyi mu by'ubuzima, zose ziba zikorera mu karere ka Huye. Ngize uko zivuze uko ari 3 ziba ziri muri Huye, kuko ikivugurura rigamije ubungubu ni uko buri koleje ibarizwa ahantu hamwe. Icyari gihari imbere mu minsi ine nuko byatumaga koleje imwe ishobora gukorera ahantu hatanu hanyuranye, bigatuma abarimu bigwa bazenguruka, ugasanga umwarimu agiye gutanga isomo i Rusizi, akabiri Rusizi gutanga isomo Nyagatare, akamenya Nyagatare agasiba gutanga isomo i Huye, abarimu bakirwa mu muhanda. Hari n'abari babyise ngo ni turu ry'u Rwanda, ariko ngira ngo ni urwanya abarimu ba kaminuza baba barashyizeho, ariko byarabavunaga abarimu bikanavuna abanyeshuri,
kuko bategezaga mwarimu rimwe na rimwe akabura kubera ko imodoka yatinze mu nzira cyangwa n'ibindi. Ubu rero buri college izajya ibirantu hamwe umunyeshuri ushaka kwiga ikintu agisange aho kiri. Hari kandi college y'ubuhinzi, amashyamba n'ubumenyi mu by'ibiribwa, ikorera izabikora ifite icyicaro ibusogo mu karere ka Musanze. Ubwo mvuze college satu zizaba zikorera muri Huye, kuko Huye campus yaho nini cyane, iyo izakira college satu nk'uko navuze, ireba imirimo ibyujyanye n'imirimo myiza, iby'ubuganga n'iby'ubukungu, izo zizokoresha tuzakorera kuri campus ya Huye. Hanyuma college ireba ibijyanye n'ubuhinzi na food science, ikorere mu karere ka Musanze ibusogo. Hanyuma hari college nderabarezi yo twita College of Education izakora mu karere ka Kayonza, ndavuga ngo izakora niho ikorera ubu ngubu, kuko iyi reform yagiye itegurwa inashyirwa mu bikorwa ako kanya. Ubu college y'uburezi ikorera nyine i Kayonza. Hanyuma college y'ubumenyi n'ikoranabuhanga ya science na technology ikorera mu karere ka Nyarugenge hano i Kigali, ndetse na college y'ubuvuzi bw'amatungo yo izakorera mu karere ka Nyagatare. Ibyo ntabwo bisobanuye ko hari ahantu hose college yasigaye ubusa, ahubwo haba rearrangement yo gutuma abanyeshuri basanga ikigo aho kiri, n'abarimu bakabara ahantu hamwe ashobora kwigisha batirwa bazenguruka igihugu. Ni ukuvuga ngo umubare w'abanyeshuri wa kenshi ntuzanahinduka, kubera ko college izakira umubare ungana hafi n'abari basanzwe bahiga wenda biga ibindi bintu. Muri aya mavugururwa kandi college y'ubuzima n'ubumenyi mu bijyanye college y'ubuhinzi, ubumenyi n'ubuvuzi bw'amatungo yahoze arimwe ubundi murabizi, ariko igakorera Musanze, igakorera na Nyagatare. Ubu yagabanyijwemo college ebyiri zinyuranye, college y'ubuhinzi n'ibijyanye na food science n'izaguma i Musanze, noneho college y'iyo twita ibijyanye na n'ubworozi n'ubuvuzi bw'amatungo yo ikorera Nyagatare, ubwo college imwe yavuyemo ebyiri zinyuranye. Nubwo icyo hari cyo bita kavemu cyavuyemo amashami abiri ubungubu. Gushyiraho college y'ubumenyi n'ubuvuzi bw'amatungo yihariye byakozwe hagamije kurushaho guteza imbere urwego rw'ubworozi n'ubuvuzi bw'amatungo. Buri college izagira amashuri yayo kuri campus imwe. Ibi bizakurikiraho bizagabanya nyine nk'uko navuze ingendo abarimu bakoraga bazenguruka mu makoreje anyuranye n'amashuri anyuranye. Bizagabanya kandi n'ingengo y'imari yakoreshwaga muri izo ngendo. Aho biri ngombwa, kuri ishobora kugira ishami cyangwa ikigo cy'ubushakashatsi, ibyo biremewe. Hanyuma ku bijyanye n'imiyoborere ya college, buri college izaba iyoborwa n'umuyobozi, ikagira n'umuyobozi wungirije, nabyo ntabwo byari bisanzwe. Twasanze abayobozi ba college akenshi baravunikaga bakajya mu bijyanye no kureba ibijyanye n'imyigishirize, bakajya no kujyana n'imicungire y'amafaranga batanagiraga, kuko byose byari kuri headquarter. Ubu twavuze ko college yagira budget ikayicunga, niyo mpamvu twongera abakozi kugira ngo uyobora college yite ku kwigisha, hanyuma agira amwungizi bajya mu byo gucunga amafaranga. Ariko nibashaka ikintu bakibona batagombye gutegereza umwanya munini ko byose kigomba guturuka i Kigali. Kamutuye ko twashyizemo ikintu cya decentralization cyatumaga bora college buryo bahora bahangayitse. Hariho no kugura ibintu byoroshye, ugasanga aragomba kwandika asaba headquarter ko imukuru wanganze wo kukigura. Ubwo hagiye nyine umwanya wo twita deputy principal wa college. By'umwihariko uyu mwanya w'umuyobozi wungirije washyizweho kugira ngo azajye akora ibijyanye n'imiyoborere, imicungire y'umutungo n'imari. Icyakora hari koleje zirenze imwe zikorera muri campus imwe, ariho hamwe twavuze mu karere ka Huye. Koleje izagira umuyobozi wayo principal, ariko campus ihuza aya makoleje atatu yo izagira uwo twise resident principal. Nuvuga ngo ukwemo aya makoleje yandi atandatu agiye ari koleje ingana na campus imwe. Muri Huye kubera ko azahora koleje eshatu tuzashyiraho, hariho hazajyaho uwo twita resident principal uzajya ucunga izo koleje eshatu kugira ngo we ayobore ibijyanye n'ikigo cyose, infrastructure, amazi, amashanyarazi, ibyo bapartaje byose, library n'ibindi byose, we coordinating aba principals uko ari batatu. Inkomoko y'ingingo y'imari ya kaminuza y'u Rwanda nayo icyo twita funding model nayo twarayihinduye. Guverinoma y'u Rwanda izajya igenera kaminuza y'u Rwanda ingengo y'imari ya buri mwaka. Bizajya bishingirwa ku bikorwa biteganyijwe ku rwego rwo guteza imbere uburezi, aho gushingira ku mubare w'abanyeshuri. Ngira ngo abakurikira ibya kaminuza muziko icyo twita funding model ya kaminuza yari imazeho imyaka igera hafi ku munani, yari ishingiye ku mubare w'abana biga. Noneho bigatera ikibazo cy'uko
buri college yashaka kushyira amana benshi n'abidashobora kwigisha kugira ngo hinjizwe amafaranga menshi. Icyo twaragihinduye ubu kaminuza y'u Rwanda yakora ingengo y'imari ikurikijwe ikenewe ihabwe nk'ikindi kigo cyose cya leta. Kandi niko bya muri nk'umuri Rwanda Polytechnic niko bikora kandi byatanze umusaruro. Icyo gutanga ingengo y'imari dukurikije umubare w'abanyeshuri twagikuyeho kugira ngo ingengo y'imari ishingire ku bigomba gukorwa n'ibikenewe gusa. Ndibutsa ko roko kuba leta izatanga ingengo y'imari ikenewe na kaminuza bidakora kaminuza neza izajya igira ibikorwa binyuranye byafasha mu kongera umutungo. Ibyo bireme ntago bujijwe. Koreje kandi zizaba zifite ubushobozi bwo kwicungira umutungo namaze kukivugaho mu buryo bwagenwe kandi bwateguwe na kaminuza y'u Rwanda. Uburyo bwo gutanga amasoko y'ibikoresho bikenewe na serivisi buzajya bushingira ku byemejwe n'inama y'abayobozi ya kaminuza. Kaminuza y'u Rwanda kandi izakomeza kunoza imicungire myiza y'umutungo y'imitungo yayo yari isanzwe itabyaza umusaruro uko bikwiye. Hari ibintu byinshi kaminuza y'u Rwanda rifite bimwe bitari binaza ko byakoreye ibarura biramenyekana ku buryo bigomba kubyaza umusaruro kugira ngo nabyo bigire amafaranga byinjiza mu gihugu. Habaho kandi kuvugurura programu z'amasomo amashuri n'amashami. Mu rwego rwo kunoza programu z'amasomo atangwa muri kaminuza y'u Rwanda, havuguruwe programu z'amasomo yo mu byiciro cya kabiri cya kaminuza. Aya mavugurwa yakozwe hagamijwe kunoza programu zigishwa muri ibi byiciro, aho wasangaga hariho programu zitanga zimeze nk'aho twazitaga over specialization. Wasanga umwana wo mu mwaka wa mbere yego ibintu bice cyane akamera nk'aho ari umuspecialiste ku mwaka wa mbere. Ibyo nabyo byaravuguruwe, abahanga babikoze ku buryo gahunda zavuguruwe. Ibigura ryakozwe ryatumye programu z'amasomo zigabanyuka ziva ku 161 ubu ni 88. Ni uvuga ko abantu bazatangira kaminuza mu kwezi kwa 9 uyu mwaka bazaba bagiye kwiga izo programu 88 aho kuba 161. Programu nshya zahawe amazina kandi zemejwe n'urwego rwa kaminuza rushinzwe imyigire n'imyigishirize, zahawe kandi uburenganzira bwo kwigishwa n'inama y'igihugu y'amashuri makuru HEC. Kuvugura izi programu byafashije kandi gukuramo amasomo yagendaga yisubiramo muri za koleje zitandukanye. Programu z'amasomo atangwa mu mwaka wa mbere zizajya zibanda cyane cyane ku masomo y'ibanze izo twise foundational courses. Hanyuma abanyeshuri mu mwaka wa mbere bazajya biga indimi iwe ari isomo cross-cutting kugira ngo abana umwaka wa mbere icyo waba wiga cyose isomo ry'ururimi zizajya ryibandwa kugira ngo abana bazamukane n'ubwomenyi bw'ururimi rwatuma mu gihe kinini imbere bashobora gusobanura neza ibyo bize. Ikindi kandi nuko ishyirwa mu bikorwa ry'amashami udushami na programu z'amasomo bivuguruye ryamaze gutangira, kuko nabwiye ivuguruwa ryagenda rikorwa tunarishyira mu bikorwa. Abanyeshuri batangira mu mwaka wa mbere biyandikisha muri izi programu zivuguruye nyine nubwo bazatangira mu kwezi kwa 9. Biteganyijwe kandi ko abanyeshuri bari basanzwe biga bazakomeza programu zisanzwe zizagereza buhoro buhoro. Nuvuga ko abari basanzwe mu mashuri ubu muri kaminuza bari mu mwaka wa kabiri gusubiza hejuru bazakomeza old programu zisanzwe kugira ngo bazirangizemo ko nizo batangiyemo. Abashyashya ni bazatangira muri gahunda nshyashya kugira ngo arizo bakomerezamo nabo. Imiterere y'ingengabihe nshya ya kaminuza nayo nayivugaho mubinyemereye, ni uko ingengabihe nshya ya kaminuza y'amasomo y'u Rwanda kaminuza ingengo y'amasomo muri kaminuza y'u Rwanda izaba ishingiye ku mezi atandatu. Izajya kandi itangira n'ukwezi kwa 9 irangire mu kwezi kwa 6 k'umwaka ukurikiyeho. Ibyo bituma kaminuza y'u Rwanda izafite umwaka w'amashuri uhuye n'uw'amashuri yisumbuye. Iyi ngengabihe kandi izajya ikurikizwa muri programu z'amasomo mu cyiciro cya kabiri ndetse n'icya gatatu cya kaminuza. Umwaka w'amashuri turimo watangiye ku itariki 5 Kamena 2023 ukazageza ku itariki 30 Kamena 2024 uzafatwa nk'umwaka w'inzibacyuho. Hanyuma uyu mwaka kandi uzanahurizwamo programu zisanzweho zishingiye ku bihembwe ndetse n'izivuguruye zizagendera ku mezi 6. Amavugurwa mu bushakashatsi nayo yarabaye, aho mu rwego rwo gukomeza gushyigikira ibikorwa by'ubushakashatsi muri kaminuza y'u Rwanda hazashyirwaho umurongo w'ingengo y'imari wihariye ugenewe ubushakashatsi uzajya uteganywa mu ngengo y'imari ya kaminuza. Ibi bizatuma kaminuza ibasha gutera inkunga no gushyigikira abashakashatsi bayo ndetse n'abarimu bayo bashaka gukora ubushakashatsi. Ikindi ni uko buri shami na buri gashami bizajya bigira gahunda y'ubushakashatsi y'igihe kigufi n'igiciriritse. Mu rwego rwo kunoza imyigishirize n'imicungire y'abarimu, amasaha yo kwigisha buri mwarimu azaba 18 mu cyumweru
aho ku munani ubundi busanzwe ku muzande ngwa niwa kamenza yishaka amasaha 8 mu cyumweru ubwo yashyizwe ku masaha 18 mu cyumweru niyo muzande ngo niyo masaha umwe arimo wa kamenza zagiye yishaka buri cyumweru amasaha kubiyemo ayo umwarimu amara n'abanyeshuri mu ishuri ayo mikorongiro practicals no guhura n'abanyeshuri bafite ibyo basobanuza consultation umunyeshuri ashobora gukenera mwarimu havuguruwe kandi n'imbonera hamwe y'imirimo muri kaminuza y'u Rwanda igaragaza neza ibikenewe muri buri mwanya ndetse n'ibisabwa kugira ngo abarimu n'abashakashatsi bazamurwe mu ntera kaminuza kuzamurwa mu ntera ntambike cyo twita horizontal promotion bizajya bikorerwa gusa abarimu bagize ku rwego rwo hejuru cyane professors ibiterwa nuko ariko rwego rwa nyuma umwarimu ashobora kugeraho najya rugero ko azabatakizamuka ajya hejuru azayakorerwa nawe horizontal promotion nk'abandi bakozi ba leta gushyira abarimu mu myanya nabyo byaravuguruwe ubazajya bishingira ku mategeko yemejwe n'inama nkuru y'ubuyobozi bwa ya kaminuza aho gushingira ku mategeko ya mifoto yasanzwe y'abakozi ba leta ya mifoto kuko abarimu ba kaminuza bagira bazaba bafite uburyo bwihariye bwo guhabwa akazi guverinoma y'u Rwanda kandi yatangiye kuzamura n'ibindi bijyanye kuba kugikora ku bijyanye n'imibereho myiza y'umwarimu wa kaminuza kugira ngo nawe agire akorere muri environnement imufasha gukora akazi kandi agakore yishoboye yigize hazavugurwa kandi bijyanye n'imibereho myiza y'abakozi ba kaminuza harimo nyine no kunoza urwego rw'ubwisungane mu kwivuza so package ijyanye n'imibereho myiza y'umwarimu irimo gukorwaho izatangazwa mu gihe cya vuba guverinoma izayitangaza hazajyaho kandi stati yihariye igenga abakozi ba kaminuza nari maze kubivuga n'amashuri makuru bya leta agamije kwitwa ku mwihariko wayo ubu abarimu ba kaminuza n'amashuri makuru ya leta bashyirwa mu myanya recruitment hashingiye kuri stati rusange y'abakozi ba leta kandi badakora akazi kamwe icyo nacyo cyaravuguruwe ku bijyanye n'imibereho myiza y'abanyeshuri twajya tubwira ko imibereho myiza y'abanyeshuri nayo guverinoma y'u Rwanda izakomeza kugenda isana ibikorwa remezo bya kaminuza hakibandwa ku macumbi y'abanyeshuri hagamijwe kuborohereza kubona aho bacumbika ku buryo babasha gukurikirana amasomo yabo bitabagoye gahunda yo kubaka amacumbi y'abanyeshuri irimo gutegurwa aho twifuza ko abanyeshuri biga muri kaminuza babona ahantu haba hari decent ahantu baba hameze neza kandi bikazakorwa kuri campus zose iyo gahunda rero twibaza ko izashyirwa mu gitare zizatangira mu gihe kitarenze umwaka umwe noneho inyubako zigatwara igihe zigomba gutwara ariko tukaba tuzi ko aho abanyeshuri barara ari ahantu batararamo ahantu hadasobanutse uko amikoro y'igura azagenda yongera azanuzwa n'ibira n'ibiro myiza abanyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda ikindi kandi uko abanyeshuri bazoroherezwa ku bijyanye na serivisi z'ubuvuzi ndetse hanongerwe ama ibituma imibereho yabigenda neza kugira ngo abanyeshuri bige bari muri conditions nziza hongerewe kandi igihe abanyeshuri bahabwaga amafaranga yo kubafasha kubaho mu masomo yabo cyavuye ku mezi 10 kigera ku mezi 13 nyakubahwa perezida wa sena nyakubahwa perezida w'abadepite banyakubahwa vice perezida mitwe yombi banyakubahwa senateri banyakubahwa abadepite amavugurwa yakozwe muri kaminuza y'u Rwanda mu rwego rwo kunoza imicungire y'umutungo uburyo bwo gutanga amasoko gushaka no gushyira mu myanya abarimu azakorwa no muri Rwanda Polytechnic tukaro twibuka ko n'aya amavugurwa afite amategeko yaherekeza ayo mategeko uko ari abiri ari hano muri parlement twatuzi ko mudufasha kuyakemura kuyashyira mu bikorwa twanyuje hano muri parlement kugira ngo aya mavugurwa aherekeze ibindi tegeko riyagenga ubwo rero nuvuga ngo ibizakuba muri kaminuza y'u Rwanda bikorwa no muri Rwanda politiki no kunizo kaminuza ebyiri dufite zo zigomba kugengwa n'ibintu n'amategeko ahuye ni mu rwego rw'itegeko rya Rwanda Polytechnic ririmo kuvugururwa umushinga waryo nyuko navuze iyo mishinga y'inteko ishinga amategeko yadufashijemo kuvugurura amategeko yombi by'umwihariko ndagira ngo nibutse ko muri Rwanda Polytechnic hashyizweho ibyiciro bya kaminuza nari navuze cya kabiri cyo twise nyine ya BTech Bachelor of Technology ndetse n'icya Masters icyiciro cya gatatu ibi byakozwe hagamijwe nk'uko nabivuze mbere kugira ngo amasomo abana biga imyuga atezwe imbere muri technique na engineering biga kandi barangize bashobora kugira agaciro ku isoko ry'umurimo ibijyanye n'abanyeshuri bajyamo nabisobanuye uko banava muri programme ya secondaire ya TSS bakajya mu kwiga icyiciro cya mbere bakicyakira bakigira icya gatatu muri Rwanda Polytechnic
muri urwo rwego mu ishuri kuri ry'imyuga n'imyuga twita Rwanda Polytechnic mu mwaka w'amashuri wa 2022-2023 hatangijwe programu zindwi nazivuze zikaba zigwamo abanyeshuri barenga 500 muri urwo rwego kuzamura iyo nivo y'abanyeshuri muri zo harimo manufacturing technology, food processing, information technology, wood technology, iby'amashanyarazi, iby'imodoka n'ubwubatsi. Izo gahunda abanyeshuri bo kuzikoramo iyo program muri Rwanda Polytechnic kandi nkuko navuze nzigiye gutangira mu gihugu hose. Hashingiwe ku miterere y'isoko ry'umurimo mu nkingi z'ubukungu zitandukanye Rwanda Polytechnic iri gutegura izindi program 15 zo kuri urwo rwego twise BTech. Nyakubahwa Perezida wa Sena, nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, banyakubahwa Vice Perezida w'Imitwe yombi, banyakubahwa Senateri, banyakubahwa Abadepite. Mbere yo kurangiza ikiganiro nabagezaga ndagira ngo mbashimire kandi nshimangira ubutumwa bw'ingenzi twifuza gutanga muri ikiganiro. Ubwa mbere nuko Guverinoma y'u Rwanda izakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo irusheho guteza imbere ireme ry'uburezi mu byiciro byose. Iyo ni gahunda ya leta idahinduka idasubira inyuma. Icya kabiri nuko ubutumwa bwa kabiri, Guverinoma y'u Rwanda irashishikariza ababyeyi kurushaho kugira uruhare rugaragara mu myifatire n'imyigire y'abana. Kwiga ni kimwe, ariko kugira abana bafite uburere bwiza nacyo ni ikindi. Turakomeza rero gushishikariza ababyeyi kugira uruhare mu myigire y'abana babo, cyane cyane kubijyanye n'uburezi na discipline. Ibi bizatuma ingamba zitandukanye zo kugira uburezi bufite ireme Guverinoma y'u Rwanda afashe zigerwaho. Guverinoma y'u Rwanda izakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo iteze imbere amashuri yisumbuye y'inderabarezi kuko ni umusingi w'uburezi bw'igihugu. Abanyarwanda kandi baributswa kurushaho kumva inyungu zo kwiga amashuri ya tekiniki, kuyakundisha abana ndetse no kumva ko uyize aba afite urugendo rwiza imbere ye ari mu bijyanye no kubona akazi ndetse no gukomeza muri kaminuza akarangiza afite impamyabushobozi zindi zo hejuru. Guverinoma y'u Rwanda kandi izakomeza gushyigikira Kaminuza y'u Rwanda kugira ngo itangirwemo ubumenyi bukenewe ku isoko ry'umurimo ndetse no ku cyerekezo cy'iterambere ry'igihugu.